Ndabasuhuje mwese mukurikirana kwiga Rwanda Channel. Muri video y'uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo dushobora kwaktiva Windows 8 cyangwa se Windows 8.1 mu gihe yabaye desactive mu mashini yawe. Reka tubirebe twihuse. Hano hari link igomba kudufasha kugera kuri page iherereyeho amakode ari budufashe kwa activatinga Windows 8 cyangwa Windows 8.1. Iyo linki ngiyiragaragara hano. Icyo birasaba ni ukuza kuyifata ukayifata mu mutwe nta kibazo, ariko njyewe icyo nkora kuko nyifite hano ndayikopia nyijyane kuri internet, kuko ubu buryo ni uburyo budakoresha product key, gusa ahubwo icyo bugusaba ni ukuba ufite internet. Ndakopiye link, nimara kuyikopia kuko ngiye ndayifite, namwe icyo byabasaba buriya ni ukuyireba ukayifata mu mutwe nta kibazo. Noneho nze ngende mfungure web browser runaka. Nyuma yo gufungura web browser, mfunguye Google Chrome, ndahita mpinguka kuri search engine ya Google. Hano muri Google ushobora kwandikamo ya link niba warayifashe mu mutwe, ariko njyewe ngiye kuyikopiye kuyipestinga hano kuko nayikopiye ngiye kuyishyiramo hano, noneho mbashe kugera kuri ya page iherereyeho kode ziri buze kumfasha kwaktiva Windows yanjye. Noneho nyuma yo gushyiramo iyi kode ndakanda enter kuri ano matushe ya mudasobwa. Nyuma yo gukanda enter ndahita mbona ako kanya ngeze kuri page iherereho ya makode ari bumfashe kwaktiva Windows 8 cyangwa Windows 8.1. noneho ndajya ku matushe n'ubundi ndeba handitse control n'ahanditse control n'ahanditse A, ubwo ndakanda control ngumisheho mfate no kuri A. Ako kanya ndahita mbona ibara ry'ubururu rigiye kuri ya makode, ubwo ndaba nselectionye, nindangiza ndazana iyi mouse pointer ngeze hagati muri ya makode, nindangiza nkande buto yanjye y'iburyo kuri mouse cyangwa se kuri suri, mpitemo kuri kano gatablocage, mpitemo ahanditse copy, hakande ne nkoresheje buto y'ibumoso kuri mouse. Noneho ako kanya nyuma yo gukora copy nkeneye kuza gushyira ariya makode muri programu yitwa Notepad. Ndaza hano kuri n'ubundi start button aho badushakira amaprogramu ari mu mashini, mpakande kuri start button cya start menu. Noneho ako kanya ndahita nza hano kuri kano kadufasha gusanshinga cyangwa gushakisha ibi amaprogramu ari mu mashini, nandikemo Notepad. Notepad, nimara kwandikamo Notepad, ubwo ndayifungura. Nimara kuyifungura, ndazana mouse pointer hagati muri iyi program, hande buto yanjye kuri mouse, buto y'iburyo, mpitemo ahanditse paste, ndangiza gukora kuri paste, za code zirahita ziza. Noneho ndebe hano hagana hejuru kuri tuno tugambo tuhanditse, ndeba handitse file, mpakirike cyangwa se mpakande nkoresheje buto yanjye y'iburyo y'ibumoso, nindangiza ndeba handitse save as, naho ndahakana nkoresheje buto yanjye y'ibumoso kuri mouse cyangwa se kuri suri. Noneho ako kanya ndahita ngera muri taburo inyereka aho nshobora kubika iriya dokima. Ndahita nkanda kuri desktop, nyuma yo gukanda kuri desktop ndongera mpitemo file,
name kuri file name ndasiba biri byanditsemo nimara kubisiba nandikemo izina ryi file cyase ryi document wenda nyite John nyuma yo kwita John riria ni izina nta kibazo wahita izina ushaka niyo wahita izina ryawe nta kibazo ahubwo igice gikurikiyeho nicyo kigomba kuba gisa kuri buri wese ntande a kadomo rikizeho cha na ma nada ngo ni john.cmd cyangwa se john akadomo cmd noneho nindangiza ndakanda enter kuri aya matushe y'imashini kugira ngo nemeze ko mbibitse nyine kuri desktop nimara gukanda enter nta kibazo ibingibi ndahita mbivamo ngiye gushaka ahubwo John aho iherereye kuri desktop ngiye ndayibona hano John rero ndahita nyikandaho na buto yanjye kuri mouse yibu nicyo hano kano gataburo nikaza ndareba handitse learn as administrator ngaha haragaragara learn as administrator nindangiza mahitemo nyuma yo kwahitamo haraza kandi gatablo karibu be kambaza niba koko nshaka gufungura iriya program nka administrator yego ubwo iba yagiye muri format twita batch files noneho mitemo yes kugira ngo nyine ifunguke ako kanya nkitamo yes gahunda cyase uburyo bwo kwactiva windows yanjye buratangira ndahita mbona message ivuga ngo activating your windows ibingibi ndategereza urabona message imbwira ngo please wait ndagomeza ntegereze kugeza igihe birangiriye kugeza igihe ndaza kubona handitse ngo product activated successfully katurebe biragaragara ko iyo message yaje ivuga product activated successfully ubwo rero nindangiza icyo nkora niki ndareba hano hasi naho hari akandi ka message kavuga ngo would you like to visit my blog right ukanda hano no ku matushe nubwo nugukanda na hari n cyangwa se na nuhakanda urabuvuye muri biriya nkwa ngo Windows yawe irabibaye activated mu buryo bwizewe kandi buhoraho ikindi ubwo yundi Windows itari activated biba bigaragara hano kuri kino gice cya notification area byanditseho ngo Windows is not activated ubu rero iyo yabaye activated ntayo biba bikigaragara murakoze nabasaba gukomeza kudukurikirana mukorera subscribe kubatarayikora abayikoze mukomeza muturebera amavideo mukora like musharinga muduhereza n'amakomenti kugira ngo tukomeze tubane muri byose murakoze.